nanone reka tubasuhuze inshuti bakunzi bacu bakunzi ba bingwa news bingwa news igitangazamakuru cyanyu kibaha amakuru yizewe haba mu rwanda muri repubulika iherana demokarasi ya kongo mu karere i burundi uganda n'ahandi mwese turabasuhuje abo hirya no hino ku migabane yose igize isi shuti zacu rero ubu turi mu gicamunsi kandi twabemereye yuko tugomba kujya tubahereza uko amakuru atashye niko tuzajya tuyabagezaho ubu noneho ibintu byahindutse za ngabo za kenya zari mu mujyi wa Goma n'izindi zitegerejwe umuyobozi wazo yavuze ko batazanywe no kurwanya umutwe wa makumyabiri na gatatu cyangwa undi mutwe uwo ariwo wose ahubwo icyo bagambiriye ni iki ni politike n'ibiganiro se baje gusigasira politike n'ibiganiro ubu bari mu mujyi wa goma bari mu mujyi wa goma ni wo itsinda rya mbere ryageze abakongomani benshi twagiye tuganira haba abanyamakuru haba abaturage na bamwe bo mu nzego za leta bababajwe n'iki kintu bo bibwiraga ko izi ngabo zije zije kurwanya umutwe wa bibiri na makumyabiri na gatatu ariko birangiye bidakunze ese byaba byaturutse ku kuba uhuru ukenyata ejo yari mu mujyi wa goma ndetse akanyarukira ku nkambi ya kanyarucinya hafi y'inyishyamba za bibiri na makumyabiri na gatatu kuko iyo uri hariya kanyarucinya uba wumva ya mabombe yavugiraga mu ya mabombe yavugiraga hariya haruguru muri kibumba ese Kenyatta yumvise uwo muriro abyibazaho ese yagize ubwoba ntawamenya ariko ikiriho ni uko batazanywe no kurwanya umwanzi wa leta ya kongo ari we emu makumyabiri na gatatu tubyitege gute rero ni ukuvuga ngo emu makumyabiri na gatatu irimo irasatira umujyi wa goma monisku ntakiri gukora abaturage ba kongo bamaze iminsi batwika imodoka za monisikopu bazitera amabuye nayo ubwayo bayitera amabuye bavuga ko ntacyo yabamariye none n'izingabo nazo za kenya nazo zibakujeho zibabwira yuko ntacyo bakora kugira ngo barwanye emu makumyabiri na gatatu ese nazo barazirukaho kuri twita abakongomani batangiye kwandika abandi baravugaye barangije bavuga ko niba ntacyo zibamariye zigomba gusubira iwabo reka tubihange amaso turebe ikiza gukurikira amakuru atugeraho ni uko ubu tuvugana ku mupaka uhuza u rwanda na Repubulika iharanira demokarasi ya kongo wa kabuhanga ubu uri kurindwa n'inyeshyambaza e mu makumyabiri na gatatu ninde uri kurinda uyu mupaka ni koloneri bita nzenzi wo muri emu makumyabiri na gatatu ngo niwe wafashe kariya gace kuri ubu rero akaba ari ku mupaka wa kabuhanga ya uyu koroneri ntituramenye ibigwi bye ariko turabashakira ibigwi by'umukoroneri warwanyehariya kibumba iminsi ine yose ahanganye n'imitwe yitwaje ntwawro cyangwa se imitwe ya efuderere ndetse n'ingabo za leta ya kongo mu by'ukuri ubu uri kujya kibumba arimo arababona neza uburyo barenze umupaka uburyo barenze imbibi cyakora icyo batari kwemera ni uko wafata agafoto ngo twihanganire ntabwo warenga ku mabwiriza uba wahawe ariko ubu tuvugana ubu kuri iki gicamunsi ingabo za M makumyabiri na gatatu nizo ziri kurinda umupaka wa kabuhanga ndetse ubererekereye aho bitazaba uhumba kumanuka kugera mu kibaya ukuri ubu nibo bari kuharinda twitege iki ni ukuvuga ngo icyo twitega dutegereje ikiza kuba hano ku mupaka w'u rwanda na congo niba twakira impunzi ntawe ubizi ariko kugeza kuri iyi saha panike ni yose umujyi wa goma bamwe batangiye guhunga hari kurira amato berekeza mu mujyi wa kabu hari abari kwerekeza ku ijwi hari abari kwerekeza hahandi hirya hitwa mu buhavu mu buhavu niba ari ibu nyakiri hariya ntago mpamenyereye aho umenyereye ni muri ibi bice bya Kivu hariya ho ni muri side kivu gusa no muri uyu mujyi amakuru turi gukurura ni uko abifite bashobora kuba batangiye kugera aha ngaha mu mujyi ariko bawugeramo bateje kashe muri za pasiporo zabo badashaka kugaragaza yuko bahunze ariko abo twagiye tuganira nabo bo mu mahoteli batubwira ko bari kubona abakiriya b'abakongomani bari kuza gucumbika araza yagera ahangaha akabajijisha agasubira iwabo agakora akazi yarangiza akongera ku mugoroba acungana n'uko hari icyaba maze akagaruka ariko imiryango yo yibereye muri hoteli kuri ubu rero muri masisi amakuru aracyari ya yandi gusa twaje kumenya amakuru y'uko ahitwa kicanga ni mu birometero bigera muri cumi n'aho inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu ziri ngo harimo abarwanyi bitwa abazungu na pareko imitwarire yasinze nyimenyera bagize batya barahunga baragenda bava muri kicanga bizamukira muri ya misozi yo hejuru ngo biteguye emu makumyabiri na gatatu ese ibyana ni ingabo za leta izi nyashyamba z'abazungu na pareko nizo zizashobora aba bahungu ntawamenya gusa amakuru turi gukurura ni uko muri kariya gace nta basirikari babamo ba efaridesi n'abarimo bake bake ni utudefense natwo turi kumva yuko baje bagahita biruka bigaragare ko imbaraga zose bari barazishyize ahangaha muri kibumba hirya iriya ngo nta basirikari bari basigayeyo niyo makuru dukurayo cyakora abari basigayeyo nanone bemewe na leta ni abapolisi abapolisi bari bariyo nabo barirukanse kuri aya masaha aho ndi ndi kumva indege ya kajugujugu irimo muzenguruka ku kirere wenda mubwe ni indege ni munda yumva niba igiye kurasa simbizi ariko ni munda yumva hizenguruka mu kirere reka twikomereze rero ahitwa kagusa ahitwa ruvunda ahitwa ruvunda za gitovu za he hose aho ngaho ngo hibera abo bita abazungu ni umutwe na wo w'inyeshyamba ariko ushyigikiwe na leta ubundi abasirikare ahantu bari ni ahitwa imushaki ubu hari ikigo gikomeye cyane bivuze yuko eee mu makumyabiri na gatatu nifata icyemezo cyo kugenda ishobora kwigendera nta mirwano ihabaye kugeza amagingo amagingwaya abaturage ba masisi bamaze gushya ubwoba kuko abo twavuganaga nabo bavuga yuko bashobora guhita bahunga ese barahungira he? reka tubitege amaso turacyakurikirana amakuru yaho turabakurikiranira amakuru indi nkuru igezweho uwitwa ruhinda mbera ukuvuga ngo ni koroneri abandi bakavuga ngo ni burigadi ya genero ruhinda ni umuyobozi wa batayo karapu ya efudere kuri ubu rero ngo yararashwe numaze ahantu arwariye wenda arwariye muri ayo mashyamba ya congo simbizi muri nyiragongo kuko hamaze igihe kinini cyane muri nyiragongo dore ko hari n'aho ibirindiro bye byabaga akaba ari umwe mu bagize uruhare rwo kurwana za ruhunda rwo kurwana za ruhunda iminsi ingana kuriya urumva ko hari irirwanyo gusa yararashwe aharwariye si ndahamenya ariko mu gihe gito turaza kuza kuhamenya ahantu arwariye ahariho gusa iyo umuyobozi yarashwe ubwo fdr nayo yacitsemo ibice bibiri batangiye guhunga ko amakuru ndi gukurura ari guturuka za sake ari amakuru y'uko batangiye guhunga bagana za masisi igice gihera kuri sida kivu niba bagiye kuremayo umutwe kugira ngo bazagaruke baze kurwana si mbizi gusa ikiriho nuko nabo batangiye guhunga nkuko n'abasirikari ba efuperi ndetse bari bafatanyije nabo ubu bahunze bigendeye turakomeza kubakurikiranira rero amakuru agezweho ni bingwa tivi ni bingwa niyuwuzi tivi wakora sabusukurayibe ugasharinga n'ibindi ukajya ubona amakuru yacu uya buri munsi bybay